Umuntu barashobora kumusiga amavuta uko bashatse n'ayo ariyo yose. Kuva tuvutse umwana aravuka gasigwa iyo bamaze kumuhagira amavuta y'inka, iyasho, icwende, amavuta atandukanye akagenda asigwa. Mu muziki w'igisirimba nemera ko mubabayeho n'abariho none ejo simpazi nta uri imbere ya behe ngo amavuta ngo ararutana. Urumva iwe afite amavuta ngo mubavugabutumwa amavuta ararutana. William yabakurusha ngana gute? Biterwa nayo yakoresha cyangwa nayo yasizwe, ushobora kuba baramusize ihembe ryuzuye. Nkuko mubibona rero uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu, nibwo bwa mbere kuri chaîne yacu IMUHIRA studio. Hanyuma aratangira yibwira abakunzi y'IMUHIRA studio abamubonye bwa mbere kuri chaîne, ababwira uwo ari we, hanyuma tubone gutangira ikiganiro cacu. Yego murakoze. Maze naje nitwa Pasteur Ntungane, ndi umu evangeliste ntuyandi Bujumbura. Murakoze cyane. Iryo zina rya Pasteur nizo nshingano ufite cyangwa n'izina gusa risanzwe? Ni izina ryanje, iryo zina ryanje bwite banise mu buto. Uko musanzwe mubizi ko muri Kongo umuntu hagira amazina atatu, rero nitwa Pasteur Ntungane. Izina ntabwo wabisigiwe amavuta. Turaganira cyane muri domaine ya evangelisation kubera ko twagutumiye nk'umu evangeliste. Uraza kutubwira byinshi, nyine turagenda dukora kuri izo point cyane kugira ngo umuntu asigigwe amavuta ya evangelisation cyangwa se y'ubukozi mu ikanisa. Ayo mavuta abameze gute? Kwanza cyambere bayita amavuta kubera iki? Hariho gusigwa kubiri. Hariho gusigwa kw'amavuta yo mu ihembe kwasizwe Dawidi, hakaba no gusigwa kw'indani umuntu ahamagarirwa umurimo runaka Imana ikamusigira. So rero hari imbere amavuta abanza na amavuta umuntu asigwa ahamagagwa, hanyuma bamara kubona ko akora wa murimo bagashira ikimenyetso cyo kwemeza ko umurimo ukwiriye n'ubundi usanzwe gukora. Ariko umuntu ntabwo asigwa amavuta yo mu ihembe kugira ngo abibe, ahubwo nuko bafite ari amavuta yasizwe y'umuhamagaro. Yego, urakoze cyane. Umuntu urumva rero umuntu barashobora kumusiga amavuta uko bashatse n'ayo ariyo yose. Gusigwa nyirizina ni ugusigwa kw'indani ko guhamagarwa. Kristo akaguhamagarira umurimo runaka, hanyuma bakakora ikimenyetso. Dawidi yahamagawe akiri muto, ari mu ntama, aragira intama ari umwungeri. Nyuma yaho Imana iza kubwira Samuel ngo nagende aje kumwimikisha amavuta, ariko yari afite amavuta Imana yamushizemo yamuhamagariye, abana kumusukaho amavuta yo mu ihembe. Ariko no mu gihe yabaga atariho ari amavuta yo mu ihembe yabaga asize. Kira ni ikimenyetso kugira ngo abaturage babone ko umuntu izo nshingano zifite kandi azimerita. Bivuze ko natwe twasizwe nimba mwarahamagawe. Ariko tutarahamagawe tugasigwa gusa nta kibazo. Tugasigwa nka rukoto. Twese kuva tuvutse umwana aravuka gasigwa iyo bamaze kumuhagira amavuta y'inka, iyasho, icwende, amavuta atandukanye akagenda asigwa. Ariko kuri gusigwa ntabwo ari ugusigwa kwejeje cyangwa gusigwa gutunganye. Gusigwa k'umwuka wera ni ugusigwa kw'indani. Ego. Okay. Kandi nta wisiga. Baramusiga. Arasigwa. Kandi akuze. Asigwa ahamagawe. Okay, urakoze cyane. Nubwo tusa n'abahise binjira mu kiganiro, ariko hariho udukesyo challenge dukunda kubaza cyane kugira ngo twinjire mu kiganiro neza hano kuri IMUHIRA studio. Niki kintu wumva uba warakoze mu butoya bwawe utazigera wibagirwa, yaba gasha cyangwa se kintu urabibona nyine nawe mu bwana urashobora gukora akantu ukazakura n'ubu ngubu ukibuka kakagusetsa? Ako nakoze ahubwo ntikansetsa ahubwo kantera agahinda. Nibuka rimwe nigeze kurakara
kubita muri umuna wanje mukubita inkoni iyo nkoni abaraje yibabara nubu izi mbabaza kuko ndagenda namubona kumva ngatekeza ko zacura umugani bakavuga ngo abanyamurenge zacu umugani bakavuga ngo umujinya muremure uzita umuntu yikubitira nka mujisho byari ibintu z'ubwana bya kera bo yari muri umuna wanje hanyuma sinzi ukuntu ina tutumvikanye ndamukubita ngo mukubite arababara ararira cyane ntayankoni hasi ndamwegera mufata ukuboko nshaka kumuhoza ariko iyo nkoni nubu ndayumva muri nshi icyo kintu numva nakoze mu butoki imbabaza hanyuma uri umuyumbe ego hanyuma rero ibyo ubu ngubu abayumbe bakora tuvuga tubona kuri social media bagenda basirimba bagashinga amaheneka hariya ku mapodium wemeranya nabyo niki uwo bivugaho nemeranya n'umwuka wera cy'umwuka wera cyose gutegeka gukora ugitegetse umwuka wera ndacemera yego wemera ko umuntu ashobora umwuka wera ushobora gufata umuntu ukamuhenangura hariya mu bantu nyine nka biriya bintu nimba musoma ijambo ry'Imana uzibutse Sawuli hari aho yagiye bagiye kuja gufata nimba mbyibutse neza akantu ntabwo nkibutse neza ariko ageze ku musozi kuko wari umusozi w'ubuhanuzi yahise atangira guhanura kandi yaragiye gutoteza kandi ahanura yakuyemo imyenda sibyo ni ukuvuga ko umwuka wera ushobora kugukoresha rimwe na rimwe ibirenze ibyo ubwenge bwawe bushobora gushikira ukagukoresha n'ibindi bikomeye ubirebeye mu mubiri ushobora kubona bitumvikana bidatahuritse ariko ubikoze uri indani mu mwuka wazi icyo akoze ahimbaza Imana ni ibintu bisanzwe kandi byiza icyo gikorwa cyose gikoze wikoreshejwe n'umwuka wera ndacemera yego hanyuma hariho twaguhamagaye nko mu nzego zibiri uri umuyumbe uri umu evangeliste ndi umukristo uri umukristo zose ijambo rikuru ni ubukristo hanyuma hariho ikiganiro duheruka kubona cy'umu evangeliste umwe avuga ko afite izina abandi bantu bashobora kurivugaho barizamukiraho icyo kiganiro ndizera ko wakibonye yego hanyuma uwo muvugabutumwa uri kuvuga gutyo umufata mu ruhe rwego afite irihe zina kuri mwebwe bo sinzi umuvugabutumwa muvuga wari we dufite abavugabutumwa benshi ariko umuntu wese ushaka kuzamuka azaca bugufi iyo umuntu aciye bugufi munsi bwo kw'Imana Imana izo kuzamura urugero agatenesi ugatereye hejuru ntabwo kazamuka cyane ahubwo karamanuka iyo ushaka kuja kukaja hejuru cyane urakadunda gaca bugufi ushaka wese kuzamuka rero arapfukama agasenga Imana ikamufata ukuboko akazamuka ushaka kumanuka igishira hejuru kuko nico Satani yapfuye n'Imana yishize hejuru Imana iramumanura n'ubu agendera kuzima asa n'ifuku wemera ko mu bavugabutumwa bashobora gutwika harimo abantu abavugabutumwa bashobora gutwika iyo mvugo gutwika sinumva icyo ari cyo muri nsobanurira gutwika gute gutwika muri make ni ugutwika abantu nyine ukabemeza bo nkuko twebwe ntabwo turi abakozi b'isi ntabwo dushaka kumenyekana hari umuririmbyi wabirimbye aravuga ngo sinshaka kumenyekana mu bisi dukora dushaka kumenyekanisha Kristo iyo umuntu akora ashaka kwimenyekanisha ibyo ni ibindi ntacyo nabivugaho rwose ariko igikuru umuntu wese umukozi w'Imana cyangwa se umwana w'Imana akora ashaka kumenyekanisha Kristo uri muri we naho ibyo gutwika aba yishakira izina numva atari byo none ko no mu ndirimbo zimwe twaririmba kera ngo muriro w'Imana wake urumva ko atarimo gutwika ntabwo wari uvuze ngo dutwike ahubwo umuriro w'Imana
biba bivuze ni ugukongeza ubutumwa bwiza bwake bukwire bugwire bukwira isi yose. Mu gihe hariho abavuga butumwa bamwe bavuga ngo iyo bari babashije gutwika nyabyo ibyo mubifata gute nkamwe mu rwego rwa evangelization? Bo unsobanurira ijambo uri fukure kugira ngo njyumve. Noneho muri make hariho umuvugabutumwa cyangwa se umu evangeliste uheruka gukora emission nyine ikiganiro, avuga ko afite izina, avuga ko ari umutwitsi, aravuga ngo iyo barabashe gutwika nyabyo abantu ntibareke kumubeshera ngo aratwika kandi ataratwika neza. Ahubwo icyo kiganiro narakibonye, nabonye ikiganiro evangeliste William Muyoboke yakoze. Iryo jambo nibuka ko yarivuzemo umuntu wese azi uko yahamagawe kandi n'uwamuhamagaye n'icyo yahamagariwe gukora. Sinzi ko gusa ko hari abamuhamagariwe kwemeza abantu, hari ukwemeza abantu iby'ibyaha byabo bakareba umusaraba, hariho no kwemeza abantu talent bafite, impano yabo ko bashoboye gutwika. Rero nje numva gukuru nukuzana abantu kuri Yesu, abantu bakayoboka Yesu Kristo gusumba kuyoboka umuntu, kuko nawe uhamagarira abantu kumuyoboka. Nubwo Yesu yavuze ngo mugende mubabwirize base namwe kuko mwari mumaze kwizera, ariko kandi nukubereka we ubereka Kristo, kuko Paulo yavuze ngo tugere ikirenge muce nkuko nawe kigeze mu ca Kristo. Twovuga ngo base natwe kuko twizeye, ariko ari byo turi, atari byo twigira cyangwa twiyita, ibyo bikuru. Hanyuma wewe ntiwemezanya n'imvugo yiwe yo gutwika? Muyoboke ni umuvugabutumwa mwiza, umuvugabutumwa mwiza, ariko ibiganiro yagiye akora byinshi, abantu benshi bagiye babivugaho narabibonye, n'abagenda bigaruka havuga ko bamuvuzeho. Ariko mu by'ukuri ni umugabo afite ishurirwa, agenda hishurirwa ibintu byinshi, kubera ko abantu hari ibyo abantu bamenyereye. Iyo uhishuriwe ikindi kintu kidasa n'icyo basanzwe bazi, rimwe na rimwe batekereza ko ari inzaduka zije mu bantu, ariko hari ibyo nemera. Hari ibyo nemera. Naho ikintu cyo kugira umuvugabutumwa umwe mu Banyamurenge, wemera ko dufite umwe? Cyo Muyoboke uko natekereje maze kumva ririya jambo, hariho ubutumwa abantu bagenda bavuga, kugenda ubwiriza mu matorero ashinze, bitandukanye no kuja kwemeza abantu ahantu hatarumvikana ingoma cyangwa hatarigira hagera ubutumwa. Iyo ugiye kubwiriza mu ishengero rimwe abavuga ubutumwa benshi, rimwe abaririmbyi, abantu bamenye Yesu, ubwiye gutarama no gusangira umunezero wa Kristo. Ariko iyo ujanye ubutumwa ahantu mu butumva ingoma, aho abantu batarumva Yesu, nibwo butumwa nyakuri, kuko nje twasigarije nico duhamagarirwa gukora. Nico natekereje ko arico yavuze, ari ico mu by'ukuri. Nzi gusa ko hariho n'abandi benshi babikora, atari wowe wenyine yavuze, hariho n'abandi. Kubaza ngo wewe na Muyoboke ninde muvugabutumwa, kuko we yavuze ko atari umuvugabutumwa wemewe cyangwa se wiyemera? Bo ico ndumva gisa n'ikigoye gusubiza. Dutangira emission nakuye ko ndi umu evangeliste, kandi ntabwo nahamagaye na Kristo. Ibyo kuba abantu bo nemera cyangwa ntibanyemere, tampi. Icyo nzi ko ndiwe kandi mikora uko nabihamagariwe. Yego, ntabwo nikompara n'undi muntu njewe, ntabwo nahamagaye kugira ngo nje kumunzane ngo negeranye n'uyu, kuko ntabwo ari nk'umupira w'amaguru ngo tuvuye ngo se ngo Cristiano na Messi ngo ninde ngo ninde ubizi cyane. Sibyo, ntabwo ari byo. Igikuru nuko twese dukora umurimo wa Data waduhamagaye,
kandi tukazana abantu kuri Yesu. Yego. Mu buryo bwa gospel ninde mu banyamurenge ubona umusitari ufite izina mu miririmbire cyangwa mu butumwa bwiza? Mu butumwa no mu miririmbire byose hamwe, nk'uwo wavuga ngo uyu afite izina. Hari abafite amazina benshi nka Dr. Paul Gitwaza ni umugospel mwiza afite izina, yakoze byinshi. Israel Mbonyi ni umugospel mwiza wakoze ibintu byinshi. Hariho n'abandi ni benshi, ba Misigaro ni benshi. Yes. Na Beya buriya ndamwemera. Wemera ko ari Dr. w'igisirimba? Mu muziki w'igisirimba nemera ko mu babayeho n'abariho none ejo simpazi ntawe uri imbere ya Beya. Biriya avuga Beya urabyemezanya rwose? Iyo umuntu avuga ibyo akora bavuga ko ari ukwiyemera. Yemera ibyo akora, ntabwo yemera ibyo adakora. Urabyibuka Papa Legend OG aje gutanga ibihembo muri Kenya b'abanyamuziki cyangwa se abantu bafite impano, mbere yuko bagera ku gikorwa nyirizina Beya yaravuze ati njyewe nimushaka mureke kunjana ngo nje guhagarara hariya, muzanire igikombe hano IMUHIRA, hanyuma tuje kwicara ririya ku ntebe tumererwe neza. Igikombe ntawo mpiga mu gisirimba, ninde uhiga Beya? Hari abacuranzi beza none ibyo yemeye ndi mwabibonye. Yemera ibyo akora. Wenda ndi gikombe ndi bo barakimuhaye ari uburyo bwo kwiyemera, bwo kumutinya se. Baramutinya kubera ubuntu kuntu no kubimenya. Arabimenya, arabizi. Urakoze cyane. Hanyuma William yaravuze ngo amavuta ngo ararutana. Urumva iwe afite amavuta, ngo mu bavuga butumwa amavuta ararutana. William yabakurusha ngana gute? Biterwa nayo yakoresha cyangwa nayo yasizwe. Ushobora kuba baramusize ihembe ryuzuye, barakoresheje ihembe ryuzuye ryose bakamushyiraho, ariko igikuru ni ukukora umurimo wa data neza. Nicyo numva, niyo mavuta numva makuru ni ugukora umurimo uwaguhamagaye ukawukora neza gusa. Muri make wewe wemeza ko amavuta aramwe? Aya mavuta aratandukanye. Hariho ministeri zitanu Yesu yasize. Hari ubuhanuzi, hari intumwa, kuba intumwa, hari ubwungeri, ni zitanu, sibyo? Kandi izo zose zifite amavuta yazo ko bagenda bayasiga. Sinova ngo amavuta namwe, amavuta aratandukanye. Mu gihe atandukanye urumva kubavuga butumwa amavuta samwe nayo amavuta y'uvuga butumwa namwe, amavuta y'uvuga butumwa bwo hejuru n'amavuta y'ubutumwa bwo hasi. Ayo babasigana nimba babasiga ihembe ryuzuye namwe, habe no batokoresha amavuta bagakoresha ijambo namwe kubikora ahubwo no kuba rasizwe indani, ibyo bitandukanye. Anano mu ihembe yo namwe bakoresha oki cyangwa bagakoresha elayo cyangwa yandi amavuta ni menshi, ariko amakuru inemera kandi agira impact mu bantu n'amavuta gusigwa indani. Yego, murakoze cyane. Hanyuma umuntu arashobora kuba icamamara ari umuvuga butumwa, cyangwa se umuvuga butumwa arashobora kubikora nk'akazi ahembegwa? Ahubwo Kristo ubwe icamamare. Kristo ni icamamare kuva avutse, yaravutse aramamara. Nimba ubyibuka Herode yahise ahamagara abanyabwenge arababwira ati mugende muje kumushaka aho yavukiye, kuko byari biri mu buhanuzi. Aravuga ati nimumubona mungarukeho kugira ngo nanjye kumuramya. Ahita yamamara ngo arangize. Yesu yicisha abana bose b'abahungu b'imyaka 2 kuva ku myaka 2, kuko bari baharuye igihe ashobora kuba yaravukiye kugeza kuri uwo munsi. Baravuga ngo duhere mu bana b'imyaka 2 kugeza kuri wavutse none. Yesu ashobora kuba abarimo aramamara, inkuru iramenyekana hose, abana benshi barapfa b'abahungu bashakisha Yesu. Ava aho ngaho arahunga aje Misiri. Kuva ico gihe kugeza none yagiye gukora imirimo myinshi itandukanye. Hari aho yahinduye amazi kuba divayi, yagendeye hejuru y'inyanja, aramamara aramenyekana, yakoze ibintu bitangaje. Iyo umwemeye rero ukamwemerera akaba mu mutima wawe, hagukoresha n'ubundi nawe byinshi kandi ukamenyekana.
ariko ubikora atari yo purpose ufite, udafite intumbero yo kuvuga ngo ushaka kumenyekana. Iyo ubikoze ushaka kumenyekana ahubwo urushaho kuzima, ariko iyo ushaka kumenyekanisha Kristo nawe arakumenyekanisha. Yego. Hanyuma se ibyo kuba nk'akazi, kubikora nk'akazi kaguhemba nkuko yabivuze William, yaravuze ngo, yavuze ku mupasiteri ntiyavuze ku mu evangeliste. Umupasiteri agomba gukora igipasiteri ariko agahembwa. Ubwo muri ico gihe akabikora nk'akazi kamutunze n'abana biwe. Mu isezerano rya kera abalewi batambye babaga mu ihema ari wo murimo bakora, ibitambo n'ibyo ari bibatunze, nta kindi kintu bakoraga. Ariko isi yarahindutse, iterambere ryarabaye, utegerezwa gukora kandi ugakorera Imana bigatunga umuryango wawe. Kuko ubu ibintu biragoye, ntabwo ari cyo kimwe nka na mbere. Ico gihe cy'isezerano rya kera ubikora neza rwose Imana iraguhemba ugasanga wa murimo wagutunze. Ariko iyo ubikoze ari byo ushaka bijya urabibura, hanyuma ugatakaza n'ibyo warukwiye kuba washatse. Yego. Hanyuma wewe uri umunyabuntu cange nturi umunyabuntu? Nova mu buntu nkaja. Kristo yatugiriye ubuntu twese, nta muntu n'umwe wemera Kristo utari umunyabuntu. Ahubwo kubusobanukirwa niko gutandukanye. Aba bantu twita ko ari abanyabuntu bavuga ibintu by'ubuntu nyine, abantu babita ko ari abanyabuntu. Urabaza abo bantu cyangwa se wari wabumva? Njewe abozi nabemera Yesu Kristo. Uwemera Yesu Kristo wese nje mufata nk'umunyabuntu. Ayagiriye ubuntu. Ufite n'umuntu wese utabwemera ntabwo yemera Kristo. Ubuntu buvuga ko ushobora gukora icyaha, ukoze n'icyaha icyaha kitakubuza kuja mu ijuru. Ubuntu ni ikintu kinini, ariko nukubugirirwa sinzi ukuntu nakikubwira. Bona njewe ubu ndi umwana wa papa, nta kintu nokora cyo nyambura kuba umwana wa papa, sibyo? Nubwo nokora icyaha kimeze gute, ntaco binyaka, ntaco nkuraho kuba umwana wa papa. Ariko kandi kubimenya ko ndi umwana wa papa hari byo nitwararika nkabana na data neza. Bibiliya ivuga ngo ngwese ubwo umuntu bwabonetse dukora ibyaha, ntaravuga ngo ntibikabe. Titwokora ibyaha ngo ubuntu bukomeze bube bwinshi, kuko twabigiriwe amategeko nayo tukuduheza agakiza. Yesu Kristo ngwaze adukuraho ya mategeko, aduheza agakiza, araturokora. Ntabwo tugomba gukora ibyaha ngo ubuntu bw'Imana bukomeze bube bwinshi, ahubwo kubera ko twabugiriwe tubibamo neza. Uwakiriye Kristo Yesu abasha kubana nawe neza. Ariko we ntiwemezanya nyine ko umuntu ashobora gukora ibyaha ngo azaje mu ijuru? Ijuru twararihawe. Ibyaha ahubwo kandi yarakiriye Yesu umwami n'umukiza. Ntago bikunda. Uramwakira ariko ibyaha ubikoze. Twakijijwe ibyaha. Nico nose twaba twarakijijwe. Twakijijwe ibyaha ntago twemerewe kubikora. Yego. None ko turi abantu kandi nkuko bivugwa ngo dukozwe mu nyama n'amaraso, birashika nyine abantu bagakora ibyaha. Ntabwo dukoze mu byaha, inyama n'amaraso nibyo bigize nyine umuntu no muntu w'inyuma, uyu w'inyuma nibyo bikongozaga gukora ibyaha. Irari ry'umuntu iyo umaze kwakira Kristo agategeka imitekerereze yawe, aguheza icyerekezo cyo kumenya kubana na Kristo no kwirinda icyaha. Tugana ku musozo w'ikiganiro cacu, tugarutse kuri iki kintu c'abayumba, abantu bakivugaho ibintu byinshi bitandukanye. Tibemezanya n'ibyo abayumbe, ntabwo ari bose, bamwe tubona kuri media cyane ibyo bakora cyane. Abangaba basirimba, barangiza ugasanga nk'igisirimba bakizanyemo nk'ibyo twakwita baza bavuga abantu aha hanze ngo n'ubuseraza, baryama bagakora n'ibindi nyine nk'ibyo, ndetse abandi bagashaka kuvuga ko ari ubusore no gukenyera n'ibindi nk'ibyo. Ibyo bintu wewe abo bantu uko babivuga ubyemezanya nabyo?
ndetse na Gitwaza aheruka kuvuga ngo haba harimo udusazi ngo duke kubera ko nta ba psychologue tugira ngo baza badusuzuma baganire n'abantu bumve imitekerereze yabo bumve ko batashobora kuba barabaye traumatize. Ibyo bintu wemeranya nabyo niko bivugaho? Jewe ndi muyumbe kandi zasirimba icyo muvuga ngo kiba kirimo ubuseraza ntabwo nzi ko umuntu yoza n'ubuseraza mu nzu y'Imana, ntabwo mbyemera. Si abantu baratandukanye, ariko icyo nemera ko umuntu ashobora gukoreshwa n'Imana muri muhemu yera cyangwa se mwuka wera akagukoresha ibintu bitandukanye. Ubwenge bw'umubiri Bibiri zivuga ngo ntabwo umunyamubiri ashobora kurondora umunyamwuka. Iyo ubirebeye mu mubiri ni ukuri ubona bicitse intege, ubona atari byo pe, ubona bitiyubashe, ubona atari bisirimu, ubona atari bistare, ubona atari ubona ari ibintu nyine bisuzuguritse birangaha. Ariko birebere mu mwuka. Niba umuntu wese abivuga ariko yasenze Imana ikabimuhishura ikamubwira ati ikintu ni kibi niki rwose ni kibi. Ariko nimba birebeye mu mubiri ukabirebera mu murara wanyu cyangwa mu myumvire yawe cyangwa muri cene wanyu n'ibindi ntabwo ari byo. Ntabwo mugomba kujija bya mwuka wera ngo mubijirishe umubiri, ntibikunda, nta nubwo wotoramo resultats z'ibyo ushaka. Ntabwo wotoramo resultats z'ico yabikoreye, ahubwo ukuramo resultats z'ibyo ushaka wewe wiyumvira ibyo ugendereye. Yego. None se wewe ntuzemera ko hariho abayumbe bashobora kubikora nabi? Gute? Abagisirimbere wenda ntibashobora kuguteshuka wenda bakabikora nabi. Gusirimba neza nuko gusirimba neza uko abantu bavuga ni ugusirimba muri utaratibu. Utaratibu ni ukuvuga utaratibu kuri gahunda kuri kanuni. Ahubwo mbona nje abayumba ari bagira gahunda irenze. Reba ukuntu basirimba ari benshi hariye babiterera iyo tuje ko mwuka wera abantu benshi barakomeretse, ariko kubera gahunda bagira umwe arasirimba undi agasirimba bagataha ari amahoro, bakiyongera bagasora bakiyongera amahoro masa. Naho ibyo kwica gahunda byo kuri ntibabishe gahunda y'amasaha abantu bagenderaho basohokera programme y'ikanisa. Ubyibutse umunsi Yesu yabwirije, hari umunsi Yesu yabwirije aratinda ari kumwe n'abigishwa biwabigisha baramubwira ati hano hantu turi ni kure n'amazu kandi abantu barataha kandi abantu bararya kandi nta restaurant iri hano. Kurumva bakamwereka isaha bakamubwira ati dore bwijemo rangiza gahunda wayishe. Yesu kurica umwanya Yesu arabwira ati ibyo ngibyo ni ibyanya ahubwo ni mwicaza abantu bajye mwicaza abantu gitaramo gikomeza nta kintu kiri aho ngaho baba bo bareba n'amaso no nibyo mbangubwira amaso y'umubiri hazabona hano imbere yacu gusa ariko ntabareba kure. Naho Yesu yaramaze kubona umuntu ufite injya aho ngaho nkeya umuntu mu mubiri utotegereza ko zigaburira abantu 5,000 ngo arangize arabishimira ngo amare kubishimira bwira protocol ati musavinga abantu muserive bakicaza groupe y'abantu 100 bagafungura iyindi groupe y'abantu 100 5,000 by'abagabo hatarimo abagore n'abana barajya barahaga. Nta kwica gahunda yo mu mwuka urimo. Igihe ca commentaire abantu bakivugaho cyane ntibacemezanyaho bavuga ko ibintu bya commentaire ngo nugutwara umwanya nukwica umwanya ugasanga ngo no muri commentaire umuntu avuze ibitari bikenewe. Umva nkubwire kuva isi iremwa Yesu Kristo aje kuko nibyo twatuvugaho kuzogeza Yesu Kristo agarutse tuzarenda tuva muri rino si hari ibyo tutemeranywa, tuzayivamwo hari ibyo tutumvikanaho tudahurizaho. So ntabwo byo twabijamwe impaka ngo kubereka abantu batumvikana ngo kubereka badahuriza kuri iki. Ntabwo duhuye imitekerereze iratandukanye, twakiriye gutandukanye, impano z'Imana zitanzwe gutandukanye, ntabwo bizigera bihura, nta nubwo tuzigera twumva ibintu kimwe twese, ntabwo bikunda. Kuko mu materaniro hari umwe ushaka indirimbo
amaze gusenga, hari undi ushaka ijambo ategereje gusenga, hari undi ushaka n'ivyo, undi ushaka gushima. Rero uyu muntu ahawe revelation cyangwa yishurirwa kwagira ico ukomandaho cyo kuvuga. Hari abandi barambiwe batakigira Imana mu mitima, Imana yahuze inzu yabo ni imisaka, ni imisaka gusa. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ntago bizahura, ntago twashima ibintu icyo kimwe twese. Yego, urakoze cyane. Nari mvuze ngo tugana ku musozo nakubaza ikibazo kimwe kugira ngo turangize. Yego, kubera ko ikirima irasa n'iri guhinduka, burasa n'aho buri kwira, imaje tari kumera neza cyane, ariko nitugukenera tuzaguhamagara kandi ndibaza uzatwitaba. Yego rwose. Kubaka izina mu buryo bwa evangelisation cyangwa se mu buryo bwa gospel ni iki bisaba? Bisaba gusenga, bisaba guca bugufi ugasenga cyonyine. Hanyuma bigafasha iki se mu gihe wubatse izina muri evangelisation? Bigarura imitima ya benshi, kuko intumbero y'ubutumwa bwiza ni ukuzana abantu kuri Yesu. Hari imitima yahuye n'ihungabana mu buryo bw'umwuka. Iyo umuntu asenze akabwiriza yasenze, afite amavuta y'Imana murimo, ya mavuta yasizwe indani, uretse aya ngayo mu ihembe, kuko aya ngayo yasizwe benshi ariko batayamerita, batayakwiriye kabisa. Iyo rero waciye bugufi ugasenga Imana, ugakora uwo murimo wasenze, uzana abantu kuri Yesu, uhembura imitima y'abantu, wongera kugarura abantu icyizere ku Mana. Yego, turagushimiye cyane kuba watwitabye kugira ngo tuganire kuri uyu munsi. Hanyuma turasoje ikiganiro cacu, ugira ikintu, message imwe ugenera abantu batabyumva kimwe n'aba bantu basirimba gutya cyangwa se aba bayumbe twavuze, hanyuma ugire na message ugenera abayumbe, hanyuma turangiza ikiganiro. Murakoze cyane, natwe turabashimiye. Mu gusoza ikintu nasangiza abantu cyangwa nabwira abantu batumva ibintu bimwe, nta kindi, tuzoreza tuva mu isi ibintu tutarabyumva kumwe, ariko kandi tuzatura mu materaniro dushaka kumva Imana. Tureke kurangazwa no kureba abasirimba ariho bahuriye n'Imana, ariho baramiriza Imana, ngo uzenda uhasigare ubo weteshuka ngo utumwanya wawe kubwo kureba abandi baba bikora neza. Hanyuma abayumbe nabo, abayumbe muri rusange, abasirimba n'abadasirimba, kuko abayumbe bari mu buryo bwinshi n'abakristo. Dukomeze dukora ibintu neza, dukomeze tubikore neza, kuzogeza ubwo tuzawugera imbere y'Imana Data dukorera, kuko niyo duhamagaye kandi dukoresha. Murakoze cyane. Urakoze cyane, turagushimiye. Dushimiye n'abakunzi b'Imuhira Studio kuba mwakurikiranye iki kiganiro kugeza ku musozo. Mukore subscribe wowe utarayikora, no gukanda kuri ako kantu katukura kanditseho sabone cyangwa se subscribe mu Congereza, kugira ngo dukomeze tubane ntimugace ku biganiro byacu. Hanyuma mu evangeliste tuzagutumira ubutaha, uzatwitabe kugira ngo turambure ikiganiro, tubashe kuganira ku burambuye. Murakoze. Ariko hari icyo mbasaba namwe abanyamakuru, abari nyuma ya kamera ntabwo baboneka, ariko baboneka iyo batanze ubutumwa. Kandi kenshi bibasiriye ubutumwa bwiza, akagenda mu macacis agafata udushuti, agafata ubutumwa bwiza, ariko akagenda akareba akantu kamwe kahari bisemo muri bwa butumwa. Narabivuze ntanga urugero, ndavuga ngo nimba umuntu yanyereye hasi, nimba arimo asirimba ku makaro hakabicuya, hanyuma wagira ngo urarengeza ukuguru kanyerera, ka kantu akaba ariko bagahita bagakata bakagaheza isi, dore noneho ntungane yanyereye, yamyagarama, kandi agahita yandikaho ijambo ridafite gahunda. Icyo mbasaba ni ukuvuga ngo mwebwe ubwanyu natwe twese turabakozi b'Imana, turabana b'Imana, turabana b'Imana, dufatikanye twamamaze Yesu Kristo, twamamaze ubutumwa bwiza. Cyakoze benshi barimo ari abadandaza,
abacuruzi baje mu ikanisa kimwe we Yesu yogaruka ubu nyine Yesu uragakoresha wa mugozi wiwe aza gukubita abantu nkuko mwakeneye amaviews cyane mutakaza icyo mwahamagariwe Imana ibaheze umugisha cyane urakoze cyane naho butaha murakoze